Shuti bakunzi ba Gihundwe Gospel turabakiriye kandi tubahaye umwanya mwiza ndetse tubahaye nikaze kugira ngo mukurikirane ikiganiro kiza ikiganiro kirambuye twagiranye na Pasteur Ngendahimana Felicien akaba ari umwe mu pasteri bo hambere mu bavuga butumwa mu bantu bakoze umurimo w'Imana bo hambere mu gihe cyatambutse gihe cy'ububyutse butari bukeya ububyutse byinshi bwabaye mu myaka yo itambutse mu itorero ryacu rya Pentecote akaba ari umupasteri yakoze imirimo itandukanye mu buzima busanzwe yabaye umucuruzi nk'uko abitubwira mu buhamya n'ubuhamya yaduhaye burambuye buryo mu ivugabutumwa rye bakunze gukoresha cyane gufata umwanya uhagije mu masengesho basenga Imana biyambaza Imana niyo ntwaro nibwo buryo bakoresheje kugira ngo bashobore kuvuna abantu benshi babazane kuri Yesu. Uyu munsi rero twagiye twafashe urugendo twakoze urugendo tujya kumushakisha kugira ngo tumubazanire ababwire byinshi ndetse no mu byo atubwira aratuganiriza uko yagiye ava hano mu Rwanda n'abandi bayumbe reka mvuge gutyo abandi banyamasengesho bakajya mu masengesho hariya ikabera mu gihugu cyitwaga Zaire ariyo Kongo y'ubu ngubu hariya kwa Mariamu bakajya gusengana na Mariamu uburyo bagiye bahagirira ibihe byiza uburyo byabongereye ibihe by'ububyutse uburyo byabongereye imbaraga mu buryo bw'ubugingo mu rugendo rwe mu ijuru niyo mpamvu bagikomeye ukibona bashikamye kuri uyu munsi none mu ivugabutumwa mu murimo w'Imana bumva nta cyabahungabanya nta nicyo byabatwara. Murakoze cyane abantu badukurikiye kuri Gihundwe Gospel. None turi kumwe na mwarimu wacu hashize igihe kinini benshi muri mwebwe mufite icyifuzo ko mwakongera mukamubona mukamubona imbere ya kamera yacu uyu munsi turi kumwe nawe mwarimu w'itorero rya Muramba akaba ari mwarimu umaze igihe kinini mu murimo wivuga butumwa reka tubanze tumwakire tunamusoze abibwire murakoze njyewe nitwa Ngendahimana Felicien nkaba ndi mwarimu hano ku itorero rya Muramba niho mbarizwa kandi mu murimo nyine ndi mvuga butumwa kuva muri mirongo cyenda na kabiri mu kwa gatanu ku itariki 28 niho nabaye umuvugabutumwa icyo gihe ubwo rero kugeza ubu maze imyaka 29 niyo nari maze nubwo ubu ngubu nsigaye ndi mu bafronteri ariko ndiwe ndibaza ko ariwo murimo cyane cyane nanone ukomeye nubwo buryo rero nuko bimeze. Urakoze cyane mwarimu uri umuvuga w'utumwa igihe kitari kigufi ya imyaka myinshi abantu benshi bakuzi ko mwarimu w'umunyembaraga wakoze ivuga butumwa ryawe cyane cyane mu itorero rya Rwahi nimba ntibeshe ikiri paruwasi ya Rwahi uyu munsi none ni muri Muramba mu itorero rya Muramba igihe mwatangira ivuga butumwa Rwahi yari imeze ite igihe mwebwe mwahamagarwaga gukora umurimo w'ivuga butumwa igihe twahamagarwaga mu bundi twahamagawe njyewe mbatizwa nabatizwa muri 82 mu kwa 9 ku itariki 27 nicyo gihe nabatizwa ubwo rero ndakomeza mbo mukristo nza kuza kuba umudiyakoni maze kuba umudiyakoni noneho rero hamara igihe tugira ivugabutumwa tugira ububyutse cyane bukomeye icyo gihe rero abantu mujya mwumva umuvuga butumwa wo mu mama witwa Mariamu Ikabera twaje kujyaho rero 87 tumaze kugerayo noneho rero tugira ububyutse bukomeye turazamuka tujya hitwa mu bibogobogo ni waburuguru mu misozi ruguru icyo gihe ndazamuka icyo gihe nari maze imyaka hafi igeze nko kuri 15 ngenda hejuru ndakandagira hasi icyo gihe rero tugenda n'amaguru noneho icyo gihe byuya biranyica imigezi yaho yari ihari nkajya ngenda ndyamamo ugahita wumuka kubera ubushyuhe bwari buhari ariko tugeze ruguru rero tuza kwakirwa n'abana n'ababyeyi na benshi cyane baraza baratwakira hari ububyutse bukomeye abantu bakaramukanya bakagwa bagahirima gutyo ariko baza kutwakira noneho ubwo rero aho ngaho twari tugeze imbeho iza uyireba
baducanira ari bicaniro niba ari bicaniro niba niba ari bicaniro baducanira ibicaniro by'umuriro nyine noneho turota tukazunguruka twari abantu benshi cyane bageze nko kuri 400 baturutse impande n'impande noneho rero ikintu rero cyaje ku konsetsa cyane nuko icyo gihe haje umubyutse bukomeye icyo gihe niho nahereye umwuka wera niho nahereye umwuka wera icyo gihe sinarimbizi ibyo ari byo ndarira narize nk'amara yakuzura imbehe rero ya kera abantu ntibayizi ni nk'ubwo buryo nuko rero baza kutwakira batubarishije uduti ariko babaga inkebyiri bazana n'ibindi bintu twebwe twanywaga amata ino wacu mu Rwanda noneho twanywa amata umuntu rero bakakubuza kurya inyama ariko ubu twagezeho bafite nk'abafite ibintu byose tukarya inyama tukanywa n'amata bakatubwira ati nta kibazo muhumure nta kibazo nuko icyaza kudutangaza rero nuko igihe cyageze tumeze neza tuza kushaka kuryama turyamye rero ngewe aho nagiye nasanze ari umugabo n'umugore ngo ufite abana batandatu bose bahunze muri iyo nzu baritendera hari ububyutse bukomeye mu gitondo nshaka bari bo kugira ngo yenda mbahembe cyangwa ngire gutengera icyo mbaha barabahisha kugira ngo umugisha uzajya uboneka ngo cyane niko bavugaga bari bafite ububyutse bwinshi nuko rero tuza kuvayo tuza gusezera tumaze gusezera ngewe ngeze nongera ububyutse bukomeye cyane twaga twakira abantu bageze nko kuri 200 turi hano iwacu ku nkanka ku Rweya noneho rero ubyutse buramfata cyane ngewe cyane ndaza ndavuga nti abantu bajya tujye twakira bose nzabiyakirira bose ntimuzagiye gutanga urufaranga nzabakira amezi atatu uri kumva nuko rero ubwo rero ikenda gutyo nuko ubwo ngubwo turabibitura tugira ububyutse bukomeye icyo gihe rero nza bikaza naje kujya ikabera gatanu iture eshanu ariko kuko byari inzira nyine nyabagendwa ari nta kibazo ku nkanka na muhehwe ni kabera n'ahandi ku gikongoro hitwa ku gikongoro hari inzega ni mu buryo ubwo rero tuvuga butuma turabikora nza kuza rero ku muvuga butuma nza kuza kugira iki gihe rero maze kumara maze ku ivuga butumwa ndikoze imyaka 29 ari mu murimo wivuga butumwa umurumva ko mu ivuga butumwa umuhamagaro wo kuba umuvuga butumwa awukomora ikabera mu gihugu cyahoze cyitwa Zaire ariyo Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu reka tukubaze mwarimu urumva ko mu ivuga butumwa ryo hambere mwakunze kushyira amasengesho ku ntambwe ya mbere uyu munsi wa none ivugabutumwa ryari ririho kera mu gihe cyanyu mukikora ivugabutumwa cyangwa mugihamagarwa n'Imana kuyikorera ese n'uyu munsi wa none aya masengesho urumva ko hagiye habaho ibitangaza byinshi n'umuntu akagira imbaraga mu gakiza akagira ububyutse biturutse amasengesho ese icyo gihe uko amasengesho yitabirwaga kuko urumva nimba waravaga hano ku Rwahi ku nkanka ukajya imuhewe ugiye mu masengesho ukava hano ukagikabera ugiye mu masengesho ukava hano ukagira inzega ariko uyu munsi wa none usigaye ubona abantu no kujya gusenga ugiye gusengera ku rugo rw'umuturanyi nabyo ubwabyo ni ikibazo ese murabona itorero turi kuva hehe turi kugana hehe ese ni ukubera iki mwarimu ikibazo cyo kirahari yego gusa twari dufite ububyutse twasengaga amasengesho y'ijoro hariya ku Rweya twasengaga ku nkankara ya ku Rweya twasengaga ku wa mbere no ku wa gatanu ariko akaba ububyutse bukomeye tukajya muhira nka saa 8 za saa 9 nuko ariko ububyutse bubaho cyane ariko rero nuko muri nkanka rero tuza kugira ibibazo noneho rero umupasiteri wacu twari dufite aza kuza kuvaho witwa Farudisi noneho aza kuza kuvaho noneho abantu barahungabana abantu bamerana nabi nuko ariko byari bitewe n'abapasiteri bombi navuga ngo barebanaga nk'ayingwe noneho rero ngewe njya mu ruhande rw'umwe n'abandi bajya mu rw'umwe nuko ubwo rero ibyo ngibyo biraducanga cyane bikomeye bituma
bituma icyo gihe imana kuko imana ya kubera ko twasengaga imana yatubwira ati ibingibi nimuhagarane mugere gutya mugenze gutya mugenze gutya mugenze gutya noneho rero ubwo rero ngewe icyo muri icyo gihe nza kuza gufungwa ndakoza kufungwa n'uwitwa kompanyi n'uwitwa ubwo kandi twebwe twari hamwe mu gice kimwe noneho turafungwa ariko ari imana idufunze yego abantu bo babisobanukirwa ko ibyo ngibyo imana yagufunga yaramfunze ngewe nyamfunze ngewe kuva icyo gihe mfungwa byabiteye ubwoba bikomeye cyane nari umucuruzi icyo gihe ncuruza meze neza ndi umukire bigaragara ariko nza kuza kuva muri prison namaze mu amezi atanu noneho rero tumaze amezi atanu barazafungura dufunguye rero naho navanye ububyute kandi naho ngaho namaze iminsi ngenda mu ngendo hirya no hino muri iyo minsi rero nza kumuvuga butumwa muri 92 mu kwa gatanu ku itariki 28 nabanze kuvuga mbere ariko wasengiwe nande mwari mwene ubu muvuga butumwa numuvuga butumwa wasengiwe cyangwa ni babandi bo muhamagara wasengiwe ni itorero wabaye muvuga butumwa kwa kundi basengerwa mu itorero cyangwa ni wa muvuga butumwa w'umuhamagaro oya ni muvuga butumwa w'umuhamagaro noneho baza no kunsengera ku pasteur muri Kongo wabaye na pasteur mwe ndi umpasteur burya benshi ntabwo mwari muzi iryo banga ko ari pasteur ako kantu ntabwo mwari mu kazi kuko benshi twari tuzi kuri mwari mu gusa bimwe rya kera bari banazi kuri pasteur none ga pasteur wasizwe amavuta bakiri muriho nashobora kumuvaho reka subira inyuma ese pasteur kuba uyu munsi wa none mwivuga butumwa hari kugenda hagaragaramo intege nke ni iyihe mpamvu intege nke birashoboka cyane n'icyo gihe dufungwa bamwe bagiye mu ntege nke igice kimwe kijya mu ntege nke ikindi kijya mu bubyutse ariko iyo uri kubona bene wanyu bamwe bafite intege nke n'ikindi kikajya mu bubyutse n'ubundi bakomeza bagenda bakururana niko satani ikora ikajya igenda ikurura abantu ariko rero bagiye kagenda bagenda nyine babyuka ariko cyane rero aho ibingibi bya covid bibereye byo byabaye agahoma munwa abantu baraguye abantu barasambanya abantu banyoye inzoga na twatuyoga bazanye tumwe twese cyane amoko ni menshi cyane niyo na pasteur atwigishije uyu munsi ubwo rero abantu basubira inyuma bagenda bitwaza tuyoga n'iki urabona utwo tuyoga twose twahigaga abapantekoste burya ni nkacyo byaraduhigaga abapantekoste ariko benshi cyane basubira inyuma Abenshi basubiye inyuma. Pasteur nko mu Nyarwahi tuzi ko abantu benshi badukurikiye kuri uyu mwanya bari ku Rwahi ko abantu benshi badukurikiye hari abantu benshi badukurikiye muri uyu mwanya banyuze mu itorero rya Rwahi bavukiye ku Rwahi bari hirya no hino bari hano mu Rwanda no hanze y'igihugu noneho ni ubuhe butumwa wabahereza nk'abantu bakiri mu byizerwa n'abantu babivuyemo wababwira iki nk'umuntu wabaye ku Rwahi ubutumwa nabaha ni uko gusa umuntu yakagombye gusenga Imana ariko uwakiriye n'ubundi kuva mbere agasenga Imana akakira imbaraga z'umwuka wera n'ubundi uko byagenda kose akomeza n'ubundi kugenda atambuka ajya imbere ariko abasubiye inyuma nabo bari bakwiye kugaruka kuko ubugingo buriho bataza kwibeshya ko butariho ubugingo buriho nta kibazo mu bugingo buriho bajye babimenya hari abantu batabisobanukirwa ko ubugingo buriho ariko rero burya kwa kuntu umuntu yifuza gupfa nako yavuga ati nyabureka singapfe ahubwo yari akwiye gukizwa noneho akazabaho iteka n'iteka nicyo abantu nababwira kugira ngo ubungubu ni ukuri ababyumva babyumve ubungubu ni ugusenga Imana kandi abantu bakabyuka kandi abantu nta muntu ukibwira undi ngo numvishe ivugabutumwa ngo gutya na gutya ntawe ahubwo gusa nibagende babwirana ivugabutumwa bugende ubwira mugenzi wawe uko wagiye wakira nawe akabyuka nawe akaza kuko nanjye nicyo njya nkora no mu nzira iyo tuvuganye n'umuntu akemera ati nsengera ako kanya mpita musengera ku kanya mu nzira no mu isoko nasengeye abantu byiza cyane ni ubwo buryo ubwo rero ni uko abantu bari bakwiye kugira ngo bave hasi bazamuke bagire ububyutse nuko dusenge Imana naho ubundi bamenye ko ubugingo buriho
abantu mugomba kuva mu byo murimo mukagira ubyutse mukamenya ko ubugingo buriho nibwo butumwe pasteur yaduhaye nk'abantu mwabanye mu itorero rya Rwahi abantu mwabanye mu itorero rya Nkanka no muri Gihundwe ahantu hose muri ubuzima busanzwe mu buzima bwe bw'ubucuruzi mu buzima busanzwe bwa buri munsi nibwo butumwe abagejejeho murakoze cyane nkuko abyivugiye wenyine namwe mwamukurikiye tubwiye byinshi yadusobanurire byinshi imana ibaho umugisha kuba mwakomeje kubana natwe kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro murakoze cyane naho ubutaha mwari kumwe nange niyo gakiza Jesus umutambyi mu batambyi.